Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda Bakunzi ba radio nyinde basuje muri kumwe na Musabye Imana Gaspar muri studio za radio inkingi natumiye dushimira Imana Pacifique avuye mu Rwanda vuba ngaha kabasha kumubaza rero ibyo mu rwa Gasabo kuko ni ubuherutse dushimira Imana uraho ndaho ndakomeye uri mu birwa bya Komore niko wambwiye uvuye mu Rwanda vuba ndagira ngo ubwire abatwumva mu magambo make ni muri ko ni muri naga ari muri Komore o ni hano Mayotte ariko no muri nago ibeshye ni muri icyo cyerekezo o reka manze nsuhuze abadukurikiye o babwire n'amazina yanjye nitwa Dushimimana Pacifique o nkaba mvuka mu Rwanda mu ntara y'Amajyepfo o mu karere ka Muhanga wambwiye ko wize amashuri watubwira amashuri wize nize amashuri icyiciro cya mbere mfite diplome ya AD n'icya kabiri wayize hehe nayize kuri Itera Rutobwe mu murenge wa Rwezamenyo warangije mu gihe ki narangije 2021 warangije 2021 ngira ngo hari nicyo cyatumye guhamagara ko nashaka kubaza ikintu kitwa ARG bari abanyeshuri barokotse genocide bambwiye ko mu mashuri ngo baba bafite mu ijambo rikomeye cyangwa se ari abantu usanga bafite ikintu kimeze nka organization ndagira ngo umbwire wowe mu 2021 ni vuba cyane ubwo uracyafite amakuru macya iriri yashyira hamwe ry'abanyeshuri bacitse ku icumu rya genocide bita ARG bifata bate mu kigo ko abantu bajya babambwiraho amagambo menshi wowe nk'umuntu wabanye nabo mu kigo mbese uwo muryango waruhari uyu mu kigo umuryango waruhari warurimo none wagicyumbwiraho uko wifataga ibyo ukora nagira icyo nkubwiraho aho nize kuri Itera Rutobwe mu karere ka Muhanga icyo kigo cyari kirimo ARG yo ARG rero ukuntu yakoraga nk'uko wabivuze ni umuryango wa ARG ushinzwe gufasha abacitse ku icumu rya genocide uburyo rero wakoraga ntabwo nagerageje kuba nasaba nandika amaletire kugira ngo babe banshyiramo ariko byaje kurangira babanyangiye kubera ubwoko bwanjye bavuga ko yuko ndi umuhutu biranga ariko nari nagerageje gukurikirana amakuru yabo uburyo bakora uko ARG rero ikora bafasha nyine bafasha abacitse ku icumu ariko njyewe kuri ruhande rumwe njyewe byarambabaje cyane ku bundi buryo ikora kuko usanga abana bamwe na bamwe babashaka nko kujya muri ARG ariko kubera ubwoko baba bagenda mu gihe bavuga ko yuko uri umuhutu ntabwo wemerewe kuba wajya muri ARG kuko urabasaba bakabyanga ndetse niyo bamenye nk'uko nguko kuri umuhutu akenshi bagushyira nko mu kato wagerageza kuba washaka no kugira ngo ubavugishe nk'abana bari muri ARG ugasanga bagushyize mu kato kuko ntabwo baba bashaka kuvugisha abantu b'abahutu none se ungiye ko bakwangiye kuri umuhutu babwirwa n'icyo umututsi wari we bo bafite uburyo ki bagusuzuma bakakureba bo bafite amasinye baba baragiye bahana nk'urugero icyo nzi kimwe nabashije kuba nakumva hari uburyo ngo bafite bakoresha bakureba mu kiganza cyawe ukamuha ikiganza umusuhuza akaba yaza kuko bafite intumwa bakoherezaho kugira ngo babanze bamenye neza kuko uri we bagafata baba bafitemo abakobwa beza bakaba baboheza kuza kugira ngo bakuganirize kuko nk'umuntu ushaka kujya muri ARG rero bafite uburyo ki mushobora kuba mwasuhuzanya se cyangwa bagufata mu kiganza bakagukoramo bakakumva ikindi kandi ababyeyi babo bari abantu bacitse ku icumu bagerageza kugira ngo babaganirize cyane ibihamya byinshi ndetse n'ibimenyetso bo baba bafite ndetse babiziranye bo ubwabo ku buryo nk'umuhutu ntabwo wapfa kumenya ibyo bimenyetso ngo ni ibihe
ariko bo ibyo bimenyezo babiziranye hagati yabo nk'ibyo byo kuntoki se wa wakubwiye ko intoki z'umuduzi ngo bumva zimeze zite simbizi nago ngiye kwinjiramo cyane ntago na mbizi neza gusa ko bo batekereza ko yuko ni ibintu bishyize mu bwenge bwabo bumva ko yuko ze no muhutu ufite mu ntoki hakomeye cyane aba bo aragusuhuza agagukoramo we yumvishe hakomeye cyane ngo uruhu rwabo ngo sinzi uko numva bagereranya ngo habakomeye nko mu ruhu rw'imbwa cyangwa se ikindi kintu gifite uruhu nk'ingwe nk'urugwingo ngo abakomeye cyane iyo agukoramo rero we ahita abyumva uwo mututsi we araza akagukora muri icyo kiganza yakozemo ahita abyumva neza ko uri umuhutu none se ndumva bakomeye none se mu ishuri bajya bakoresha inama bakavuga bati uyu munsi hari inama ya RG yego bafite abayobozi bafite abayobozi babakuriye bafite amafamili bagiye bashinga bakaba bafite muri iyo famili haba harimo papa ndetse n'umwana ndetse n'umugore ubwo ni papa mama n'umwana muri ayo mafamili rero abo bita baperi nibo bakunda guhura n'abapere bo mu yandi mafamiye bakora amafamiye menshi bitewe n'uko abantu bangana bakaganira ariko haba hari n'undi mukuru noneho uyikuriye ushinzwe kubabwira uko ibintu bigiye bimeze cyangwa se n'uko mu bindi bihugu amaherije icyo bagezeho niwe ubushinzwe kugira ngo ababwire ati ayereje wenda yo mu karere kanaka bimeze gutya na gutya no mu kandi karere nabo bimeze gutya na gutya akabazanira amakuru muri ayereje ariko ubundi baba bafite amafamiye baba bagiye bakoreramo bafite n'umukuru wabo ushinzwe kubazanira amakuru avuye mu bihugu mu gihugu mu ntara zigiye zitandukanye none se ubwo diregiteri byifata mwate nk'iyo bavuga bati tugiye gukora inama diregiteri niho bahaho bayikorera bigenda bite mbese umubano wabo na diregiteri kuko urumva n'ishyirahamwe naryo rikomeye bigenda bite umubano wabo na diregiteri we byanga byanoga urumva ko yuko ayereje ishyira shyigikiwe mu Rwanda hariya cyane shyigikiwe n'igihugu diregiteri we abaha umwanya cyane kuko n'umwana uri muri yayerije aravuga rikijyana mu gihe umwana utari muri yayerije akenshi baba bavuga ko ari umuhutu ntago avuga ngo ijambo ngo ryijyane ariko usanga niba umwana wo muri yayerije wacitse ku icumu agize ikibazo runaka bihutira kumuha ubuvuzi byihutirwa diregiteri mu gihe habaye ikibazo diregiteri we yihutira kwita akemura icyo kibazo iyo ari umwana wo muri ayereje kuruta ko yaba ari undi muntu umunyeshuri usanzwe uri aho ngaho abaha agaciro cyane kurenza umuntu utari muri ayereje kuko nawe abagendera ku mategeko ya leta kabone ko n'uwo mu diregiteri niyo yaba we ari umuhutu we agomba kugira ngo arambe ku kazi ke neza kuko aramutse nawe atabyitwayeho neza bahita bamukura ku butegetsi cyangwa se bakamukura ku buyobozi rero ni itegeko ko yuko agomba guha umwanya cyane munini ayereje bagakorana bagafatikanya kabone niyo yaba atabishaka agomba kubikora kubera itegeko none se mbwira no mu manota bigira icyo bimara cyane cyane nk'ubwo nk'umunyeshuri wa RG cyangwa abanyeshuri wa RG mu manota hari ukuntu bashobora kubahengekera se wenda nk'umuntu wabona afite ingorane zo gutsinda iki n'iki bashobora kuvuga bati umuntu wa RG ni mu muhengekere atambuke icyo
kintu icyo kintu nubwo akenshi mu burezi bakunda kugihakana ariko icyo kintu nicyo kibereyemo cyo guhengekera abanyeshuri bo muri ayere cyangwa se abacitse ku icumu umwana abasha kwiga w'umuhutu akiga neza akagira amanota meza rwose ashimishije ugasanga umututsi afite amanota ari mwayene ariko iyo bagiye gutanga ibigo by'ibigo byiza usanga bafatiye kuri ya manota ari hagati no hagati ugasanga wa mwana w'umuhutu wagize amanota meza ugasanga we arakandamijwe cyangwa se ahawe nicyo ahawe ikigo kibi cyo rwego rwasa yumvaga atashakaga bitewe na segisiyo aba yumva yarasabye we hari uburyo ashobora kuvuga ati kubera ko nageze amanota naya ndikumva nifuza kujya kwiga infirmiere noneho ayo manota meza yarafite we bakahita bamujyana nko kwiga ibintu by'ubwubatsi ahubwo ugasanga wa mwana umututsi wagize amanota aringaniye ugasanga niwe bajyanye kujya kwiga muri imprimieri mu kigo cy'ubuganga ugasanga niwe bashyize ahantu heza ukibaza se ibyo bintu ubundi biterwa n'iki biterwa n'iki ugasanga ni ibintu nyine bibabaje cyane kandi noneho nta bushobozi umuntu aba afite bwo kuba yavuga kuko uramutse uvuze baguca umutwe none se mbwira uwavuga ko ari uburyo leta yabonye bwo kugira ngo ice abana b'u Rwanda mo kabiri ibashyiremo amacakubiri urumva umuntu yaba yibeshye uko wabibonye nago yaba yibeshye kuko nibyo kandi kose ni nako kuri guhari niko kuri guhari kuko usanga akenshi na kenshi umwana w'umututsi yarangije kwiga usanga abona akazi keza bakamuha akazi keza bakamukurikirana ntago umwana w'umututsi ashobora kubura akazi uko byagenda kose ariko umwana w'umuhutu abazerera aho ngaho wajya ngo ntiyanize kuko umwana w'umututsi baramushyigikira cyane bakamushyigikira ku buryo bemera bagafata n'ikigega bakikamurihirira ariko ugasanga umwana w'umuhutu we nta kwiga neza kuba guhari nta ndetse yarangiza nta n'akazi abona kuko akazi n'ubundi iyo bagiye kugatanga bagaha ba abana babo b'abatutsi ariko ibyo ngibyo ngira ngo bifitanye isano na nuko abo bana baba muri ALG iyo barangije wumvise ko hari nanone ishyirahamwe ry'abana barangije bahoze muri ALG iyo bageze mu kazi nabo bashyizeho ishyirahamwe ni ukuvuga ko bagenda bahahana akazi ni ukuvuga ko umwana urangije asanga abo bayerije ba kera nabo bafite ishyirahamwe mu kazi bakamwakira urumva atari ko bimeze njyewe niko mbitekereza ni uko nguko uko uri kubivuga niko kuri iyo muri ayereje kubera wa muryango bahera hasi barafunze nko kuko iyo akenshi bigo byo mu Rwanda byinshi byinshi bifite ayereje akenshi rero iyo barangije nk'uko nguko n'ubundi barangije kwiga amasegondere n'ubundi birakomeza ntago ya ARG ibihagaze ntago ibirangiye baba bafite n'amakarita baba barabahaye agaragaza ko yuko bagiye muri ARG iyo bagiye no kudepoza cyangwa se bagiye no gusaba akazi ayo makarita n'ubundi akenshi baba bayafite kandi ikindi baba bafite n'ubundi amaliste yanditse n'ubundi baba bayafite iyo bagiye gutanga akazi n'ubundi bahera muri ba bana bo muri ARG bakabanza bakabaha akazi nuko nyuma yaho babandi babahutu ugasanga bo nyine baburiyemo nta kintu nta kazi bafite ugasanga barabwira hanze nta ruvugiro bafite nta wabarengera nuko biba bimeze ubundi mbese biteye agahinda gakabije cyane ye kereka niba hari ikindi wakongeraho nayo matsiko nari mfite yo kumenya ahereje ya na ndumva
Icyo nabwira abadukurikiye abateze amatwi ni uko rwose ntago byoroshye muri kariya karere, ntago byoroshye rwose ku bana b'abahutu. Babayeho ku buryo bubi cyane, babayeho ku buryo butari bwiza cyane rwose. Nicyo nabwira abadukurikiye ko yuko abahutu bafite ubuzima bubi cyane, abana b'abahutu epfi hariya muri kariya karere. Yee, urakoze cyane, ndagushimiye. Yego, ndabashimiye nanjye, ariko hari n'ikindi kintu navuga. Nkanjye nk'ubu ngubu navuye epfiriya, ndi guhirwa na FPR. Yanzizaga yuko ngo nashaka bakekaga ko yuko ngo nashaka kujya muri ariya mashyaka yo muri Kongo, muri wa mutwe w'inyeshyamba zitera u Rwanda, FDLR. Mutwe utera u Rwanda FDLR. Hanyuma rero nuko bashatse kugira ngo banyice, nuko njyewe ndabacika, naraturutse ndacika ndahunga rwose. Ni ibintu byari bimeze nabi, kuko nabwira nk'abadukurikiye ko yuko amahanga azi ko yuko FPR ari ishyaka ngo ryiza, kuko nabo babiyamamaza uko nguko. Ariko nababwira ko yuko bafite ubugome buteye ubwoba, ariko barabuhisha amahanga, bazi ko yuko ari ishyaka ryiza rikora neza, ariko muri make nishaka kuko bagendera ku bwoko bumwe. Nk'uko nahoze mbibabwira, bumva ko yuko ubwoko bumwe ari bwo bugomba kuzamuka, kuko niyo ugerageje kuba wavuga n'ubundi bwoko bikumerera nabi. Ikindi nababwira nk'urugero, nafata urugero kuri Kizito Mihigo. Kizito Mihigo yagerageje kuvuga ukuri byabaye muri Jenoside, twese turabizi. Ariko yagerageje kuvuga ko yuko ubwoko bumwe ari bwo buhabwa agaciro, kandi ko n'abandi nabo bakakwiye guhabwa agaciro, ko nabo barenganijwe. Ariko muri akimara gutanga mesaje mu ndirimbo, bahise bamwica. Rero ntabwo byoroshye muri kariya karere, birakomeye rwose, ntabwo byoroshye habe na gatoya. Ntabwo byoroshye abanyamahanga abimenye ko bitoroshye na gatoya. Yee, urakoze cyane rero. Yego, murakoze.